Erewe ariko kareba ubundi wabaye gute? Ko mana nararushye. Nta soni ubyukiye ku nzoga. Uri kunywa nta soni. Kunywa ni icyaha. Kunywa ni icyaha. Ntabwo wakagombye kuba uri kuvuga kuri iyi saha. Nta soni. Mugabo ubyuka yicaye n'ibipantaro biba waziritse wagize gute? Ese yo nari yose ko nayishyuye inzu. Wayishyuye inzu. Wishyuye iyi nzu iyi ngiyi. Yishyuye none se wagiraga hasagutse 1000 nanjye nari nyuma agacupa nk'abandi bagabo. Kare ntukajya ubona nakoroheye ngewe nicaye none kwa muri uru ruzu rumeze gutya. Warubonye? Uza abagabo batabasha no kwishyura ino nzu. Sha niba hari umugabo uri hasi yawe wowe n'imbwa byararangiye. N'imbwa aramoka. Aho Karenzi nari umugabo. Wari umugabo? Naho nari umugabo. Wari umugabo byagenze gute habaye iki? Wigeze uba umugabo wowe? Hari uwagusohoye mu nzu se? Shabi aho kugira mbeho nk'uko ndiho byatwa bakansora nkajya ku muhanda nkajya kuhicara. None nakoze ubusa kuba nishyuye inzu. Wishyuye inzu. Wishyereka data uri kunywa mitsinga ngo budafite aho bushingiye. Kare ndananiwe rwose. Ha makuru kunywa iyo mitsingi. Reba ibishyimbo ntetse reba hano. Wabonye? Ibi bishyimbo wabibonye? Ega rero n'abatabibonye baba. Niba wavugaga ngo n'abatabibonye wanabihashye nakumva nta kintu uba wahashye. Kare uzamubwiza ukuri. Ikintu gisigaye naho no kuzajya tugundagurana hasi hejuru ukabibona. Hariho n'abatabibonye. Umva ariko banza urebe hano. Usibye umuruho wirukanka. Ubu nazaga kugusanga njye hehe koko? Wambanye ariko ndi wa mugore nyine utabura urundi rugo ruzima ajyamo. Aha ubonye nyina ashaka kugira ngo izo bamukoye zapfuye gusa. Umva wicira imigani rwose. Ntabwo nari nkomeye ari kunyemera ntakomeye. Wari ukomeye. Uribuka ko bajya bavuga ngo nari umugabo nihabwa intebe. Ibibazo bigwira abagabo. Bigwira abagabo. We ntabwo uri umugabo ujya uvuga ngo ibibazo bigwira utugabo. Utugabo. Erega njye Karenzi ubusanzwe ndi umunebwe. Nzi gukora nita ku muryango wanjye ibi nanjye ntibyangwiririye. Wa mugani umva wa mugani wakomeza ukugarukire. Nari umugabo ntihabwa intebe. Rero nkaza wivugisha ngo kera ngo iki n'ibiki. Kera hari kera. Inkoko nutayibona uyu munsi se. Noneho mva nkubwize n'ukuri noneho. Urimo kunyumva kurugutura amatwi nyumve. Ubu noneho ntabwo nshobora kurara nijoro ntariye inkoko. Hataboneka inkoko hapfe kuboneka n'izo nyama wenda. Kandi uzane n'ubugari. Umva noneho n'ikirenze ntabwo izo nkoko iyo nkoko cyangwa n'izo nyama uzana nta kindi mbirisha ni ubugari. Ariko sha wa mugore we ndi ikigori. Ariko se ndi kubigutuma ubundi uri uwuhe? Wowe akagabo k'amafuti. Nangize ngo uri wa mugabo wa kera ndikubwira. Ariko ewe reka nigarure. Uri akagabo k'amafuti ntiwanabibona. Kugira unabyumve ntiwabibona. Ndagenda gerageze kugura. Uragenda ugerageze. N'ibyangaye munsi bizakora. Wimbwira ibyo kwanga. Hari ijambo ntashaka kumva. Ntabwo nshaka ibyanga. Nshaka ibikunda. Noneho wibeshye ugaruke muri uru gutazanye ikintu kijyanye n'inyama cyo ndagikeneye pe. Ndimo kugisabwa. Iyo ubu uri kuvuga ngo hariho n'abatabibonye wanabihashye nari kukumva. Ntabyo hashye. Kare sinongere gufungura runo rugi ngo usanga hano. Njya guhiga nk'abandi bagabo. Bitari ibyo ngewe rwose ntabwo byashoboka. Urimo kunyumva? Uri kunyumva cyangwa? Umva. Kenda fatwa n'ubuyoga bwa fata. Ushaka ubusanga cyangwa umva nama yimena ukabibona. Ni soni babyutsunywa nta soni. Ubwo ibishyimbo nibuze kubiri buze kurangira gute? Kagabo k'amafuti gusa wambwawe. Wumve ngo i Kigali mbayeho neza cyane. Uzi etaje ntuyemo. Munaza kunsura nkamurebera hejuru nkamubwira tumva injira umuzamu agufungurira. Yeah. Kandi ibyo kuvuga ngo mva ntago nkinywa za Primus ntago nkira gute ni za wine gusa. Nk'ubu ngubu urebye ndi kunywa hano nirenze. Nashatse neza mva mfite umugabo unyitaho. Urwego utabyumvamo. Ndasohoka ahantu hose nshaka. Nk'ubu ngubu mva ahubwo ndashaka kubishyira muri projet, nkazabatumira nkabasohokana. Ndabizi ukunda i Karongi, niho nzabajyana. Umva bashuti banjye ndabazi kuva kera mukunda gutwika nyine, nuko mukenye, ariko nyine nkanjye wo mukire mu bantu muzanye nzabasohokana rwose. Umva biba bimeze neza cyane. No hari ayandi mawayini mutazi. Ni nkanjye uyazi kuko nashatse neza. Uzi iyo umugabo wanjye aje akansohokana akagira gute, mva ndagenda nkamanuza icyo nshaka cyose. Nk'abandi bakirekazi bose nyine. Umva ubu ngeze mu cyaro ntabwo mwamenye, narahindutse sheri wanjye, narahindutse cyane. Ndi umugore ushima Imana. Uzi imodoka ngendamo? Ngenda mu modoka ya danje, noneho kwa kundi nyine abantu mbana barebeye muri filime ya bwa bwiyemezi bwahereye kera rega ngikennye, ariko iyo umuntu yakize se sha ubu nibyo bamenya se. Ntabwo wamenya, naragiye naratukuye, ntabwo wapfa kubyumva. Oya umugabo wanjye uba ari Canada ntabwo araza, ariko naza mva nzabasohokana aho mushaka, muri icyo mushaka, murara ahantu mushaka, nimunashaka tuzava Gisenyi tujya Karongi, tuve Karongi tujya na Dubai, nimubishaka nzabajyana. Niko bimeze nukuri. Gusa nyine wumve ngo uwo mwari muzi kera si we njye, nashatse neza sheri. Sawa rero ndabona nyine umuzamu yarazanye ibyo kurya by'imbwa. Reka ze baze ndebe ko ibyo namutumye ari byo azanye. Nagerageje namuhaye umugisha. Wagerageje wakoze iki? Namuzanye ibyo kurya. Wibutse se n'ibirungo byo gushyira muri izo nyama? Cyane nabyo ubwo wagiye wiza. Ari ibitunga umubiri ra. Ibitunga umubiri ubwo ushatse kuvuga iki? Hari n'imboga nk'ubwo ibibazo byo kurwara amaso, kuko rwacu nta kurwara amaso. Nta kurwara amaso. Amaraso. Nanjye nzi guhaha, nzi gutoranya. Nubwo akira urimo ukora agasosi dore amasaha yagiye, amazi yatembye yageze. Yabyukiye kuri Kamanyinya, hari igihe amasaha akagera ntabashonje rwose. Harya niba utekereza neza, niba batarakurashe mu mutwe, ujya guturumbuka hano nagutumye iki? Mu bintu nagutumye ntabwo harimo bimwe. Sinzi niba ubyibuka. Uribuka ko nagutumye inyama cyangwa se inyama nyine waba utazibona ukanazana n'inkoko? Rega birimo amahoro. Ibibi ntabwo byakunda pe. Ibi navuye mu rugo nicyo, ntabwo ibi rero nabyemera, ntabwo bibaho. Intoryi ntabwo byakunda. Ahubwo nta soni uraza n'ibibinga n'ibitwe n'ibipantaro bibi ngo urahashye, uhahiye umugore wowe. Ntabwo ngewe njya gutya, ntabwo bibaho, ntabwo nabirya. Amafuti gusa. Nakubwiye ko ndi umugore ugomba kurya amata, ko urimo kuyumva, ugomba kurya inyama, ugomba kurya neza. Ntibuzanye n'ibiki? Ibi ni ibiki koko? Ni imboga. Ni imboga izi ngizi. Nari nagutumye ibi nabigutumye. Rwose bakose nzakora iki ko maze kunanirwa koko? Nzakora iki? Ese ntabwo uri kunyumva? Umva ibyawe rero usigara ubyerekana, maze no kurambirwa, maze kurambirwa rwose. Byamvunye wigenzaga Kambakambaga arigenza. Babimenye asi uburyo byamvunye. Uzi ko washatse. Karibu kiriya. Uraho neza? Yego. Ubu ndeba aha rero. Byanyobeye. Byagenze bite? Nsaguye 1000. Yonyine. Cyagiye naje ndi mu moteri. Ake ibibazo byabaye ibibazo mu rugo. None uragira ngo bigende bite? Ubu ndeba aha ngaha sinzi ikiri bumfashe. Yagufasha iki? Buriya n'amafaranga twayabuze. Dufite inyanya. Ubugari se buraryoshye? Ubugari buraryoshye, n'akawunga karahari, indagara, byose birahari, n'intoryi turazifite. Hanyuma so niyo wampa ibyo barya uyu munsi saa sita, ngiye Karekezi ejo nazashakisha nkaza nkakwishyura. Rwose sinzi mu rugo ntacyo kurya bafite. Ndashaka rero ntihanganiye ka gakayi n'ubundi nandikamo iyo nanyweye byeri. Mana yanjye koko, ubu ndongera ngo ukope n'amadeni urimo, inzoga dore wazimaze mu makesi, ubu se koko mana nturanyishyura ndabigenza. Ihangane rwose. Wirirwa wicaye nta kazi ugira, umugore wawe nta kazi agira, ubu ninga ukopa noneho nzayabona gute? Se ndaranguza iki koko? Njye Karenzi ariko iyo nagiye nkabona ikiraka nitwararika aho bankopye, nyine n'ejo bundi naraje ndakwishyura. Ndabarira rwose. Ko ndi kumva bitari bwemere. Ntabwo biri bwemere, ndumva ntari bugukopa uyu munsi. Ntabwo basi nushaka unkope n'inusu. N'inusu y'ubu. Reba amakesi nta kintu kirimo, amadeni undimo ni menshi, use neza nkagukopa koko nzaranguza iki? Babarira rwose uriya mugore ntabwo namusubira imbere pe. Kubera yuko nta kuntu nakugira kugira ngo ndamire n'umugore wawe. Niwamenyanye. Ngiye kuguha inyanya n'intoryi, ariko wihangane, uzihangane uzanyishyure vuba. Bose noneho barazirya batera. Ubwo n'inyanya n'intoryi byonyine ndi buguhe. Ubwo noneho barazirya bate? Wakihanganye se ugashyiraho n'indagara. Oya, indagara ntabwo ndi buziguhe. Ntabwo nguha indagara uyu munsi. Basi nkopa irobo y'ubugari. Irobo ry'ubugari ndariguhara. Ngiye kuguha n'inyanya. Ese ubwo wakubwira ngo rya intoryi gusa? We n'uturagara. Twangahe? Karama nkotanyi twijana turahagije. Uturagara twijana. Ndabyipakirira. Ariko nawe urandushya. Oya rwose. Ihangane. Ihangane ejo nikunda nzakwishyura. Hano harimo uturagara twijana. Ubwo abaye angahe? Bagende iyo umuntu aramutse. Amafaranga ugeze murayazi. Iyo umuntu aramutse arishyura murakoze. Ubwo abaye angahe? Reka tuyandike. Oya murakoze. Reka tuyandike umva se. Nzaza. Sawa rero wibwirize. Yego. Sinzaze kukwishyuza mu rugo iwawe. Aho sura muntu koko biteye. Uzanangwaho rega. Yesu ugiye hehe? Urukumbaza ngiye he? Yego komanda. Akibaze we, uri kumbaza ngiye. Nicyo utabona? Mbona witegura. Ese ibishyimbo urasiga bidahiye? Hanyuma se nari ndi bubihishe nkabyikorera, nawe ubishyire mu nzu n'ibishye. Ese ndererwa ubusa? Oya, wahashye? Urya ibyo wahashye, wazanye intoryi. Ese nagiye niriwe, nagiye mbona akaraka ndagakora, ndaza ndahaha nzana imboga. Nyine izo mboga wazanye nizo ziteke. Bitwaye iki se? Byari bigiye no gushya. Niba bigiye gushya niyo mahirwe yawe, ntabwo uri bugire inzara. Ukaba ugiye hehe se ko nta gahunda wari waramuka? Shangiye gahunda zanjye rero ntabwo biba biri ngombwa ko nzi ubundi se nziramuka nzikubwira bikumarira iki? Abagabo urugo n'ubwumvikane. Ubwumvikane kwande? Hagati yanjye nawe ubwumvikane. Ubwumvikane. Hano wiraramishije urebagirana n'inzu yawe uri kureba. Wabireka niba hari n'ibya bitameze neza ko Randi azabyikorera. Sinamwishyuye se, sinamwishyuye. Wishyuye inzu yawe se? Hako namwishyuye ngewe namwishyuye. Ubwo nibyo. Wishyuye. Hari umunsi noneho nubwo 3000 ujya utanga kuri iyo nzu uzabubura. Ndabona ncitse amaboko se. Uzayacika. Wowe. Ngo se umugabo Karenzi zigushakisha. Kabana. None ikintu kirenze. Nakuntu ubundi Karenzi hari umugabo w'umukire tuziranye witwa Karenzi. Wowe ubundi iryo zina ryagutakayeho gute? Ko ritakubereye, ko ritana mva nta naho muhuriye. Urabizi ko nta muhuriye n'iryo zina ufite. Aha. Kagabo k'amafuti k'umurizo gusa kadafite icyo kamaze. Iyo butarira wirinda kurivuma. Aho karivume kuko ntibinakubereye. Ariko wagakwiye gusiga untekeye nkarya. Batekera abagabo bahaha neza, naho ubugabo bw'ubufuti buhaha ubusa bwitekera ubwo busa bwawe ngera hano naryo. Izi si imboga nazanye. Ndumva ndakwiyamye. Si ubundi ibyo wabyimenyeye wanditse. Nagutekeye ibishyimbo niyanduje, yewe intoki zanjye nazanduje, ndi gucana amakara, ndi kugira gute. Nawe bisigaye ubikore, nutabikora ubireke. Kandi ndagira nkumenyeshe ko ngiye kwirebera abandi bagabo baba bafite gahunda, babazi no guhaha. Ese nge ndi wowe uri imbwa? Ntabwo uri imbwa. Ngo ugiye hehe? Aho kuri kubimbaza nta n'isoni. Ngiye kureba abandi bagabo bakurusha guhaha. Ngo bandushe Utekera wowe isugabura ndakura. Mana yanjye waretse kunyanduza, waretse kuriba muri murudu y'ibyo ngiyemo. Imyenda wayigurira nabo bagabo nanjye. Wowe ugura. Icyo uzi no kubahagura rumbya nawe wifatika nawe. Garuka mu nzu. Wanjye kwiyo akagabo. Ndakwiyamye n'undi munsi. Ntabwo uri umugabo uhaha. Niyo mpamvu umuntu udahaha nta nubwo akwiye kugira inshingano mu rugo. Uramfata umfata iki? Ko nakubwiye ko nkeneye inkoko wayiguze. Reka njye kureba abazigura bro. Ngiye ntukajye unavuga. Mu bavuga ntabwo urimo. Akagabo kakabwa gusa kadafite icyo kamaze. Ndeba aho utaha none. Ndagiye kandi ikindi. Sinsanga uwo mwanda uri aho ngaho. Akagabo k'amafuti gusa. Fata. Ujye no kuvoma dore nta n'amazi ahari. Ndagira nkwibutse ko urimbwa. Garuka mu rugo. Urimbwa. Garuka mu rugo. Garuke mu rugo ukora iki se? Aho bari urimo kundeba. Nashatse abagabo kaza nkabana nawe se. Nagiraga ngo naherekeje abandi ntabwo nashatse, mu bantu bashatse ntabwo njya niba. Abashatse bari mu ma etage, bari mu modoka nziza. Hano uravirwa. Ni nko muri toilette mba noho ndagira mbikumenyesha. Iyo nsinzi ahubwo ni toilette. Urabizi neza ko ari toilette wowe. Kuki batayigutujemo se? Nta wundi mugabo wantuza muri iyi nzu. Sibyo wowe amafuti wowe. Ariko ndakenera inzara nziza nk'abandi bagore. Nk'ubu nta nubwo yise umbazaho nabikuye. Iyi telefone nta nubwo ubuzi ngo yavuye he. Ukuntu urimbwa, ntuzi no kubaza, ntuzi no kumenya icyo umugore wawe yinjije n'icyo yasohoye. Pantaro bw'ubufuti gusa. Anisoni. Umunsi uzamenya inshingano zanjye zose ukazikemura, nzicara ntuze mbe umugore. Mu gihe utarabikora, kuva ku wa mbere urimbwa, ku wa kabiri, ku wa gatatu, kumva kugeza igihe cyose wambwawe. Aha nuko bakubona numara gucuya se maze gusaza bazaba bakikureba. Bagende bakomereza aho nagejeje.